Ariko Kado, reka nkwibarize, ubu ni ubuzima tubayeho koko? Tubayeho? Ubuzima tubayeho ni ubw'ububwa pe. Ubona imbwa zitaturuta? Ziraturuta. Ati gute zituruta? Raba, hari nk'ibibwa bya hariya kwa naka, byumva bosi akaraga soneri y'imodokari kaza ngo Reka da. None se? Reba, nanjye nabaye nka bya bibwa by'ibizungu. Bosi najya amufata neza, yajya agera kuri portail yavuze ihoni. Reba, mfite n'ibyoya, najya nza ni ho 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 ho. Oh, dore nanjye mbaye cya kibwa coki baterera akabuye hariya nkaca ngo Ariko rero uretse no kwakira bosi neza, uretse kwakira bosi neza, yajya atuzanira inyama. Ujya ubona iriya mbwa ashaka ibinyama irya? Wowe kuva wavuka wari bwarye ikiro kimwe? Agaciro bahimbwa, wowe hari ako baguha? Ahubwo reka nibere imbwa, hanyuma njye ngenda ngo, ariko mbonye utari databuja. Ntabwo twavuga rumwe. Mukumvikana gute? Yewe, njye nakwibera imbwa. Wowe imbwa? Ariko ujya Byarakunze se? Ujya ubona ibinyama imbwa yo kwa Rutubuka? Uzi inyama irya? Uba ugira ngo bahahiye resitora. Ntujya ibiceri, ntujya umuceri n'ibiharage? Nta mbwa irya ibyo ngibyo yo mu bazungu. Ariko wowe ujya umuceri n'ibishyimbo, yo yinywa amata. Njye nakwibera imbwa, wowe rwose wigumire gukora aka kazi dukora. Wumva, reka nkubwire ikintu. Nicyo cyemezo Wumviriza. mfashe. Nicyo cyemezo nifatiye. Imbwa ya bosi yumva je Nyamara avuga ati, reka nkugire inama. Nga yoyo ubwayo ivuga ati barazanye inyama, ikagira ati Bosi naza umwakire nk'imbwa. Azungagize. Umwakire nk'imbwa. Izungagize umurizo, ikagira ngo Banza ubikore turebe koko kuri bumwakire nk'imbwa, hanyuma turebe ko azagufata nk'imbwa. Yofata nk'imbwa nabishobora. Bikore turebe. Agaciro ayiha ntiyokama. Oya. Ariko Umwakire yoyo nk'imbwa. iraza Umwakire ikagira ngo nk'imbwa, hanyuma turebe ko nawe ejo utazarya inyama. Ujya umuka ijwi ry'imbwa. Oyo ubwayo washaka muke nk'imbwa? Jewe ndi imbwa, nawe muke nk'imbwa numva. Oya, njyewe rwose bosi naza nafashe icyemezo, nzajya mwakira nk'imbwa. Mufate neza nk'imbwa, hanyuma urebe ukuntu nzajya mbaho neza. Uzamwakira nk'imbwa? Nzajya mbaho. Karabaye noneho wigize imbwa. Nzajya mwakira Wigize nk'imbwa. imbwa. Karabaye. Nzajya mwakira nk'imbwa. Ndagusetse. Turebe uzabaho neza. Wigize imbwa. Uzaba umbwira. Wigize imbwa. Uzaguma gutyo umeze, ngo wanze kuba imbwa, ngo Ndagusuzuguye. wanze kuba imbwa. Umva. Hanyuma uyirusha iki? Banza Uyirusha iki? wumve, umva. Ubanza uyirusha Nimba iki? ubaye imbwa. Reka nkubwire, reka nibere imbwa. Uba imbwa. Uzi ukuntu imbwa zibayeho Uba neza? imbwa te, ubaye n'imbwa byakubera. Ntiwumva se? Kandi ndamutse motse, ntajya nkubyutsa, kandi ukaza kureba impamvu motse. Ariko imbwa z'ubu mwihunguye ivu. Ariko uzi nk'ubu ngubu mbaye imbwa, ngahita ndakara, uri igisambo, ngahita ndakara, ngahita ndakara. Reka nkubwire, uzajya unyogereza isahani, umehere, uteke n'igihe. Ikindi nacyo? Wowe uzaguma uri umuboyi udutekera. Nzobatekera, ariko nawe uzorara izamu mu ijoro. Imbeho se hari icyo itwaye? Uruhu rwanjye ni ikoti, kurara hanze ntacyo bimbwiye. Sara ugira ngo hu wumva ikirenge cy'umuntu ugira ngo Wariye hu. inyama, wariye inyama. Ugira ngo hu. None se ko wowe n'ubundi urara wariye ibishyimbo? Kiriya kiringiti yiyorosa cyazamu nicyo kikumara imbeho. Yo.